Ayiwe kamera, urushya urushya kamera. Tuzongere. Ayiwe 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 kamera, urushya. Bufanye mu kanyaga cyane. Ariko wowe uranyibuka, wowe uranyibuka. Ayiwe ayiwe kamera. Mbabarire, mbabarire. Ayiwe. Wowe umuti. Oya, imitwanyicire, ntabwo ari igiburega, ntabwo ari. Kamara, usika mu kibuto, kamara, usika muyobozi wawe, kamarade. Ukora ikosa uhita umurangiza. Ayiwe. Mbabarire. None se? Yezu we, nanjye se, Yezu we, yo! Kamara. Kamara ni izina ry'Imana, yo! Njye nari nanacecetse, ni ukuri kw'Imana, yo! Kamara nanjye. Ubundi si iki gikecuru ni icyayi wowe? Ni umushyitsi, ntabwo mbizi ibyo. Izo mugozi. Ntabwo mbazi, ntabwo simbazi, yewe umushyitsi. Maze mureke nsenge ubwa nyuma, ndihariye, Yesu! Wa mushiki wanjye afite igikomere. Ntabwo njya ngo usige, murantenganyije, nta nubwo mbazi, nta nubwo mbizi rwose, njye ndi umushyitsi, murantenganyije rwose. Njyewe ndihariye ibyaha byanjye. Haguruka, gira vuba. Njyewe, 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 njyewe. Rusare. Rusare, ndashaka kumenya nk'umugore wanjye. Inde? Rusare, haguruka wowe, haguruka. Rugema ni buhazi. Oya, arambeshyera, arambeshyera, arambeshyera. Ni Rugema. Arambeshyera, arambeshyera, arambeshyera. Umugore wanjye ahe? Arambeshyera, arambeshyera. Kamara, ntabwo ari byo, arambeshyera. Oya, nakubwira, arahazi. Umugore wanjye ahe? Kamara ari mu cyumba, ari mu cyumba. Nawe. Ari mu cyumba. Haguruka. Mambo, haguruka, haguruka. Reka njyewe, Muri kurusa. Wanzitse nabi, wanzitse nabi. Yewe, mureke ngende mabereke rwose, ndamuzana. Emi kwanditse, mbabarira, emi mbabarira, emi mbabarira. Dore umuzane. We. Kamara. Hagira ukora ikosa, hagira ukora ikosa. We. Kamara, ko wahindutse, ko wahindutse. Ofure bamubaye ubundi bakagenda, ariko arahari nguyu, bamubaye. Kamara, ugende. Bakunzi b'inzira y'umusaraba, ndabashuje aho muherereye hose. Ntangiranye ibyishimo, ndishimye cyane ku mutima, numva nezerewe kongera kubona kamarade ndetse n'Emile bageze aha ngaha kure, ndetse bakabasha kuba batabara Rusi. Ni ibintu bishimishije cyane, kandi ndabizi ko benshi byabashimishije, ndabizi ko benshi mwishimye ndetse muri guseka cyane, muvuga ati: "Mbega ibintu byiza!" Ndagira mbabwire ngo aha ngaha none ibintu mugiye kubonamo ni ibintu bidasanzwe. Navuga ko filime yacu igiye kuba yaryoha, noneho umuriro ugiye kwaka, dore ko mubonye ko Rugemwa asabye imbabazi. Ikintu kimbabaje ni ukuntu badafashe Nyirantambara, nicyo kintu kimbabaje, kuba badasanze Nyirantambara ari aha ngaha, nicyo kintu gihe kinambabaje. Ariko ubu ngubu ndishimye, ndishimye cyane kongera kubona aha ngaha kamarade ndetse n'Emile bongeye kugera aha ngaha kore, bakabasha kuba batabara. Ngira mwabonye ko Fabiola we amasengesho yaba amasengesho, Fabiola ari gusenga avuga ati ngo: "Bikira Mariya uri mu ijuru." Ndabwiye ko nasetse cyane, njye nasetse. Ku bantu mwasetse nkanjye, ndagira ngo mujye muri comment mukubitemo ama emoji ari guseka, muvuga ati: "Natwe twasetse cyane kubona ubu ngubu Fabiola ari gusenga." Njye ndi guseka bya hatari, si ukubabeshya, njye ntabwo nababeshya, kuko aha ngaha nishimye cyane kongera kubona kamarade ndetse n'Emile bageze aha ngaha kore. Ni icyizere cyerekana yuko Rugendo ibyo ari kwigira byose n'ubundi bamufite, ndetse n'ahantu azabacikira. Ese noneho bigiye kuba byagenda bitekanga, ibintu bigiye kuba byaryoha? Ese noneho bari bwaze kuba basohoka aha ngaha kwa Rugemwa? N'amatsiko ni menshi, kandi kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ngiye kuba nakomera gusa, kandi ngiye kuba nakubwira ibyo bashije kuba byakurikiraho byose, dore ko mumaze kubona ko Isimbi nawe agahinda kamubanye agahinda, Isimbi afite ishavu. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite, ko Isimbi atangiye kuvuga ati: "Nindamuka mbuze umwana wanjye, ndaza kujya kwiyahura, kuko sinabona afite umwana wanjye"? Ese noneho Isimbi ari bwaze kuba yabona umwana, ko twabonye ko kino kigabo ni shitani aricyo gifite umwana, kandi cyamubwiye ati: "Kugira mbashe kuba naguha umwana wawe, nuko ugomba kuba waryamana nanjye"? Ese Isimbi ari bwaze kwemera kuryamana n'uyu mugabo ngo ni shitani? N'amatsiko ni menshi, kandi kuko bigiye kuba. kuba byagenda. Gusa ugiye kubona ko nanga ibintu bigiye kurya, ndetse ugiye kubona ko umuriro ugiye kwaka, ndetse ugiye kubona ko Isimbi nawe agiye kuba yakwerekeza kuri polisi. Ese noneho Isimbi azabasha kuba yabona umwana we? Nawe nicyo kintu uri kwibaza. Gusa ngiye kuba nakumara amatsiko kandi ngiye kuba nakubwira ibyo bashije kuba byakurikira byose. Njye mugiye kubana, ushatse wanyita Tiki Blaze, ngwaye ikaze kuba twaganira kuri ino filimi z'Umusanzu, ndetse turebera hamwe ibyo bashije kuba byakurikira byose, ndetse tunabasha kuba twatira stories zisekeje, ambasha no kuba nababwira udushya twabashije kuba twamanitse, mbasha no kubabwira uburyo ino filime yatuvunnye, uburyo ibintu byagenze, ibintu byose mbega wibaza kuri ino filime z'Umusaraba. Aha ngiye kuba nayikubwira cyane ko ino filime iri gukinwa mba mpibereye, mba ndimo ndabireba 5 kuri 5, nkavuga ati nk'abantu mwakanze subscribe, nk'abantu mwanyeretse urukundo rwanyu, nanjye kanzanga mbashe kuba nababwira ibyo bashe kuba byakurikira, ndetse mbashe no kuba namara amatsiko cyane yuko amatsiko buriya ashobora kuba yakwica, ushobora kugira amatsiko ugapfa. Nzi umuntu wishwe n'amatsiko, nzi umuntu wishwe n'amatsiko. Bashobora kwibaza ngo amatsiko yamwishe, ubwo yari afite amatsiko y'iki? Ndaza kuba nayikubwira mu kanya umuntu wishwe n'amatsiko. Gusa nyine amatsiko ashobora kuba yakwica, ushobora kugira amatsiko ugasanga urapfuye. Aha niyo mpamvu nanjye ndatekereje, ndavuga ati no kugira ngo abantu bakunda ino filimi z'Umusaraba bazicwe n'amatsiko, ubundi tujye tuyishyiraho tubure abantu bayireba, kangenzi aha ngaha ubundi mbashe kuba namara amatsiko kandi mbashe kuba nababwira ibyo bashe kuba byakurikiyeho byose. Niba turakanda subscribe, gerageza uyikande kugira ngo ibintu birusheho kuryoha, ndetse dukomeze kugenda tuganira, ndetse dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Waje kubona kango bita Rugemwa ubwoba bwamwishe, ndetse Kamarade ndetse na Emile bageze aha ngaha kwa Rugemwa baje kuba batabara. Ubonye ko ari ibintu byiza cyane, ndetse ubonye yuko mwese mwishimye, ndetse benshi mwagomeje kugenda museka cyane, muvuga ati mbega ibintu byiza kongera kubona Kamarade ndetse na Emile bageze aha ngaha kwa Rugemwa, dore ko ari benshi mwifuzaga, muvuga ati Rugemwa icyama bakamwica, icyama Rugemwa bakamutemagura. Ngira ngo nawe wabitekereje ndetse uranabyifuza cyane. Ubona Rugemwa ari kumuzibuka ukavuga ati Kamarade wafashe icyo cyuma ukamukata nk'izosi. Ngira ngo benshi mwabonye ko byari ibintu byiza cyane kandi Kamarade yabashije kuba yakwitwara neza aha ngaha kwa Rugemwa, kandi wabonye ko babashe kuba batabara Rusi. Ese noneho bari bwaze gusohoka aha ngaha amahoro? Nicyo kibazo musigaranye kandi nicyo kibazo mwese musigaye mwibaza, muvuga ati ese bari bwaze kuba bacika aha ngaha, ko twabonye ko Rugemwa yamaze gushaka abicanyi, bari bwaze kuba bahacika? Nawe amatsiko ni menshi, nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa agace kagiye kuza ari umuntu wese, kagiye kuza ari uburyohe gusa. Rero nyaboneka nta kindi kintu usabwa usibye gukurikirana, ubundi tugakomeza kugenda tugana. Mbere yuko dukomeza rya manze mwereke filime iri guca ibintu. Ni filime nziza cyane yagiye icaho mu minsi ishize, gusa none navuga ko igarutse iri update, navuga ko igarutse iryoshye cyane, navuga ko igarutse ifite uburyohe budasanzwe. Nimba ya Lavica kuri YouTube channel yitwa Jojo Films igarutse mu isura nshya, ibintu ni moto moto. Ngira icyo nongera kumena, ngira icyo nongera kumena, ngira icyo nongera kumena, ngira icyo nongera kumena. Nyuma y'uko Aline ndetse na Mama Shema bakuze Mama Lavi, ese urukundo rwa Lavi na Shema rwaba rujemo agatotsi, ko bavuga yuko urukundo rwabo ntacyabatandukanya? Nzajya kwihorera iki? Mama wakubiswe nani? Nyuma y'uko Ganza atweretse umukunzi we, yaba agiye gukora ubukwe mbere ya mukuru we Shema? Ese abantu bose bagwemukiye, icyiza ni ukubajyana mu butabera cyangwa ni ukubaha imbabazi? Ni iki gikwiye? Nasongera gusubira mu byo nakoraga kubi, ntabwo naguca. Aline, icara, it's okay. Manu himbazwe, urakabyara ubundi icyo nicyo ashaka kumva cyonyine. Mbese kubera Nise mbyemeza, ntabwo bavukana. Ntukikwe n'iyi filime iri guca kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Jojo Films. Manuka muri comment, ni comment ya mbere, uyikirikeho ugere kuri YouTube channel yacu, ukore subscribe, ubundi ukomeze uryoherwe. Intimba ya Lavi icyo buri munsi saa 4 za mu gitondo. Iyi nguko rero ni agafilime keza cyane, ngira ngo nawe urabibonye yuko ari agafilime keza cyane, ndetse n'agafilime karyoshye. Nawe nyarukira ubashe kuba wakwihera ijisho ku bantu mwayikurikiranye. N'ubu ngubu mugende muyirebe kuko ni filime nziza cyane, ndetse ni filime ikomeje kugenda iryoha, dore ko benshi bakomeje kugenda bayirahira cyane. Nanjye navuze ati reka manze nza aha ngaha mbereka agafilime keza cyane kugira ngo mubashe kuguma kuryoherwa mu gihe ino filime ziri umusaraba muyitegereje. Mujye mureba iyi filime cyangwa muri iyo bita Ugwibanga. Ni filime nziza cyane ziri gusohoka mu minsi, muri ino minsi, ndetse ni filime ziri kugenda zishimisha benshi, dore ko ku bari kuzireba, mwaza mukitangira ubuhamya. Se noneho bigiye kuba byagenda bite kango bita Isimbi nawe agahinda kamwishe, ko Isimbi amarira yamubanye mara, ko Isimbi ari kuvuga ati ngiye kuba nabigenza gute kumbuza umwana wanjye, ko ngiye kuba nakwiyahura nindamuka muza umwana wanjye, ko ntari bwaze kuba nabaho namufite? Ese noneho Isimbi agiye kuba yakora iki, ko nawe aricyo kintu wikubaza, ndetse benshi mufite agahinda, ndetse benshi mukomeje kugenda mubona Isimbi akabatera agahinda cyane ko benshi bamwe mubonye ko Isimbi yari yatangiye guhinduka, ndetse Isimbi yari yaratangiye kuba umwana mwiza, Isimbi yari yatangiye kugenda agerageza guhinduka, ndetse Isimbi yari yatangiye kwitoza gukora imirimo kugira ngo abashe kuba yarera umwana we. Ese Noneho bigiye kugenda gututwa amajije kubona ko Isimbi yabuze umwana we, ndetse Isimbi bari kumusaba yuko kugira ngo abone umwana we ugomba kuba yaryamana n'uyu mugabo ngo ni shitani. Ese Isimbi ari bwaze kwemera kubikora? N'amatsiko ni menshi, nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa aha ngaha noneho umuriro ugiye kwaka, noneho mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byagenda. Mwaba batangiye kubona ko ino filime yacu yatangiye kugenda igira iryoshye cyane, kuko mwakomeje kugenda mubaza muvuga ati ese ko ino filime iri kutubihira, ngira ngo noneho watangiye kubona yuko iri kuryoha, ngira ngo babonye ko ahigeze noneho ari uburyohe gusa cyane yuko ntareka kuvuga udushya. Aha ngaha Kamarade na Emile babashe kuba bakora, ngira ngo babonye ko Kamarade na Emile babashe kuba bafata shitani ubundi bakamwa, sorry ariko nashonje, hari ababashe kuba bagira gutya bagafata kiriya kigabo ngo ni haka, bakabasha kuba bacyambura imbunda ndetse basize banagikingiranye mu modoka, ngira ngo babonye ko batunguranye cyane ndetse bishimwe mufite ubwamuzi ngo wenda haka agiye kubigaranzura. Gusa navuga ko nta bintu by'imikino Kamarade na Emile bari bafite cyane yuko Kamarade ari kuvuga ati mukate umutwe, ubona ko Kamarade we yari yaraka ndetse Kamarade afite umujinya udasanzwe, ubona ko ibintu bitoroshye, ubona ko ahangaho bita Kamarade we ashaka umugore we cyane, ngira ngo ngi kwanga ageze kwa Rugema ubundi akabazirika akabagira nk'imbwa bagiye kuba babaga, agira ngo ngiko byari ibintu byiza cyane ndetse byari ibintu bishimishije. Nubwo benshi mwe mufite ubwamuzi ngo wenda Rugemwa agiye kuba yabiganzura agerageza kugwana, gusa nabwo ko nubwo Rugemwa aba yigira bira byose, nubwo Rugemwa aba agira gutya akajya yigira ingwanyi akajya yivuga, agira ngo ubonye ko Rugemwa yatuje ndetse agatangira gusaba imbabazi avuga ati mubare ntimunyice. Ariko murabizi ibigambo bya Rugemwa, murabizi ukuntu Rugemwa ajya agira gutya akajya avuga ibintu avuga ati ngewe ari abandaza kuba nabereka. Gusa mwabonye ko ubwo yabonye Kamarade na Emile atuza kamera nk'akana, kamera nk'aho n'ibintu yavuga cyaze nanasetse n'ubu ngubu ndi kugira ngo nkaseka kuko ndi kubyibuka nkumva biranasekeje cyane, kuko mwabonye ko Rugemwa wamusetse akajya asaba imbabazi avuga ati ntimunyice, abona ko ari ibintu byari bisekeje ndetse byari binashimishije cyane. Nubwo navuga ko Kamarade we yari yifite agahinda k'ukuntu bakuse umugore we, ndetse navuga ko Kamarade atari bwaze kuba yava aha ngaha amahoro kwa Rugemwa cyane yuko Kamarade afite umujinya ndetse ashaka no kuba yakwihora, ashaka kuba yaha Rugemwa isomo wagerageje kuba yakina n'umugore we. Dore ko na Kamarade nawe bavuze, Kamarade na Emile bavuze ati Rugemwa yakoze ikosa rikomeye cyane ndetse Rugemwa ikosa yakoze tugomba kuba twamwereka yuko yakoze ikosa rikomeye cyane kurusha andi makosa yose yakoze. Se noneho Kamarade na Emile bari bwaze kuva aha ngaha kwa Rugemwa batagize ikintu bakora Rugemwa, cyangwa bagiye kuba bafata Rugemwa ubundi bamukubite bongere bamugire bamushyireho ibikomere cyane yuko ubwo bazaga aha ngaha kwa Rugemwa bwari bubashe gutwara Anita, wangira ngo babonye ko bafashe Rugemwa bakamukubita bakamumena umutwe, ndetse na Fabiola nawe akaboko bakagatema bakagira nk'igitoki cyakubiswe n'inkuba, ngira mwese mwarabibonye yuko byari ibintu bidasanzwe. Se noneho Kamarade ko twabonye ko afite umujinya ndetse Kamarade akimara kubona umugore yahise ubona ko yahise agira agahinda ndetse yahise abona umugore we ukuntu bamugize, ukuntu bamukubise, ukuntu bamwicishije inzara, angira ngo ko n'umugore we ngo ni Rusi yakomeje kugenda asaba amazi avuga ati bari mukama amazi, akanigira ngo Rugemwa igihe yamufungiye impanga yamufungiyemo igihe kirekire cyane ndetse yanze no kumuha buri kimwe cyose ndetse yanga no kumuha ibiryo. Ese noneho Kamarade yabagiye gufata Rugemwa nawe akamushimita akajya kuba yamukorera nk'ibyo bakoreye umugore we. N'amatsiko ni menshi, nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa agace kagiye kuza akagiye kuza ari uburyo ndetse kagiye kuza ari umuriro. Gusa nyaboneka nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe ubundi ukajya no muri comment ukabasha kuba watangamo igitekerezo cyawe, niba koko nawe wishimye kuko by'ukuri atari ukutubeshya, ukaba wishimye koko wishimiye ukuntu byagenze, ukaba wishimiye Kamarade na Emile ndetse ukaba uri kumva bakoze ibintu by'igitangaza, ntugende udakanze, ntugende utagiye muri comment ngo ubundi ubashe kuba wagira ijambo rimwe ubabwira kugira ngo twike ko nawe babyishimiye kandi wishimye uburyo Kamarade na Emile babashe kuba bakora agashya ngaha kwa Rugemwa, ndetse nkuko nawe babwiye ku munsi w'ejo babwira ati Kamarade na Emile bagiye kuzanga kwa Rugemwa kandi bahaza bari bwaze kuba bakora agashya, ngira ngo ko bakoze agashya ndetse basize baziritse umuryango wose. Navuga ko ahangaha umuyobozi w'umudugudu ari we musaza wa Fabiola arakomeza kuvuga ati nguri kuziri ngo bagiye kuba umuyobozi w'umudugudu wawe ukagira ngo ibyo ngibyo biratwika cyangwa hari ikintu biragabanya, wumva ko ari kugerageza kubabwira ko ari umuyobozi ukagira ngo kuba umuyobozi ari byo byabakanga n'ibintu abakora ndetse n'ubuguma agenda bakora. Ngira ngo ubonye ko ubwo bajyaga kugira gutya bakarasa Emile, navuga ko n'umuyobozi w'umudugudu ari we umeze nkaho yagambanye ndetse yasize yabwiye aramubwira ati uza wice Emile kandi ugerageze Emile umenye ko yapfuye. Ngira ngo ubonye ko umeze ari we wagambanye ndetse navuga ko ibyo ari kwigira byose avuga ati mwinzire kandi umuyobozi w'umudugudu nuriya mukecuru cyaze Kamarade ni n'umugome mwumvisha uburyo yavuze ati ngo wagicecuru we nawe wageze aha ngaha gute cyaze kabisa. Njye nanasekaga njye buriya ndi kureba ino filime nubwo wenda baba bayikinye impari ndimo ndabireba, gusa nyine ndi kuyireba nsubiramo nkayireba nkanaseka, kuko kuri set uriya yisetse hari igihe biba ikibazo, kuko hari igihe useka bikaza muri sound ugasanga wishe scene turatangiye. Rero njye ndayireba nkasubiramo nkongera nkaseka, kuko aha ngaha mwabonye ko ibintu byari biryoshye cyane ndetse byari ibintu byiza cyane umuntu ayikuye ino filime yacu. Yari ikomeje kugenda iryoha cyane. Ese noneho bigiye kuba byagira bite? Ese rero tutamaze kubona kwanga bita Iribagiza nawe yakomeje kugenda abwira Cyusa ati angiye kuba nazana musaza wanjye mutoya, ngiye kuba nazana gutya musaza wanjye azahangana agira ngo ngusabe uburenganzira yuko wanyemerera nkabasha kuba nazana musaza wanjye mutoya ahangana. Ngira ngo mbonye ko Cyusa yahindutse, ndetse Cyusa nimba asigaye ameze utangira ngo benshi birabacanga, ndetse benshi mukomeza kugenda mubabazwa n'uburyo Cyusa asigaye yitwara imbere ya Iribagiza. Ngo ko Cyusa yavuze ati ubwo ni umwana wawe, gira umbwire yuko ari umwana wawe nkwemerere kaza hano kuko uri kumbeshya nta musaza wawe wundi ufite. Uboneye ko ahangaha Cyusa asigaye afite umutima mubi, ndetse Cyusa asigaye ari umugome, ndetse abenshi muri kubabazwa n'imyitwarire ya Cyusa, ndetse benshi muri kubabazwa n'uburyo Cyusa asigaye yitwara muri ino minsi. Ese Cyusa kwitwara gutya yaba yarabitewe n'iki? Niki cyaba cyaramuteye kwitwara gutya? Ese ni ukubera ko Iribagiza yabaye impumyi, cyangwa Cyusa n'ubundi yari asanzwe abikora mu ibanga, noneho ubu ngubu akaba yareruye? Nawe ndabizi ko aricyo kintu ukomeza kugenda wibaza. Ese mbere yuko dukomeza nagira amaze nkubaze n'akabazo nkubaza ati ese we ubaye uri Iribagiza urumva Cyusa akwiye kuba yababarirwa, urumva Cyusa akwiye kuba yahabwa imbabazi? Nyabonye ko Cyusa yagize gutya akazana inshoreke ndetse bakicara no mu ntebe za, navuga ko ari intebe za Iribagiza, kuko iyi nzu babamo ni iy'umuryango kwa Iribagiza, ndetse navuga ko iyi nzu ari nk'iya Iribagiza cyane yuko urugemwe ubwo yazagaje kubakuramo Iribagiza amubwira ati ntabwo bishoboka yuko twava aha ngaha kuko iyi ni imitungo yo mu rugo, rero uri kwibeshya cyane ntabwo twava aha ngaha. Ngira ngo umenye ko Rugemwe nawe atuza, ndetse Rugemwe akagenda navuga ko navuga ko rero Cyusa nawe ari gukora ikosa, ndetse Cyusa akomeje kugenda ababaza Iribagiza mu buryo bugiye butandukanye. Ngira ngo navuga ko ankubita Iribagiza ameze nkaho noneho yabaye ikinya ntakirira amarira yamushize. Mugira ngo umenye ko mbere bamubwiraga n'ijambo ribi, Cyusa yamubwira ati ntago nkigukunda, Iribagiza akarira, yabona Cyusa atakimwitayeho, yabona Cyusa atari kumufasha, Iribagiza akarira. Gusa mwabonye ko noneho atakiri kurira, ndetse yamaje kwiyakira kuko yamaje kubona ko Cyusa nta garuriro, yamaje kubona ko Cyusa nta keza ke, ndetse yamaje kubona ko Cyusa atakimukunda. Ndetse noneho bigiye kugira gutwa navuga ko Iribagiza akomeje kubona amabe ya Cyusa, ndetse Iribagiza akomeje kugenda abona ubugome bwa Cyusa. Yabonye ko Iribagiza yaje aha ngaha akabona Cyusa ari kumwe n'undi mukobwa bicaye, Cyusa akajya amubeshya amubwira ati ndi njyenyine, Cyusa agenda amumeze nk'ari kugina ku mubyimba wa Iribagiza amubwira ati ndimo njyenyine, ukumva yuko ari kugenda asoma avuga ati ufite utunwa twiza, Iribagiza ufite utunwa twiza. Kandi ibi byose yabibwiraga kiriya gikobwa navuga ko ntiyari inshoreke ye, agenda abibwira wumva yuko ari ibintu banateye agahinda, ndetse benshi mwakuzaga kugenda mwibaza muvuga ati ese Cyusa ibindi yabitegwa n'iki? Muri kubona ko Cyusa bamwe muri kugenda bavuga ati Cyusa ameze nka Rugemwa, Cyusa nawe nta mutima agira, n'ubugome bwe ni nk'ubwa Rugemwa. Dore ko hari abantu bagiye bandika ati abantu mubona ko Cyusa azaba nka Rugemwa nimunyiherera yiki, nanjye abantu mubona ko Cyusa azaba nka Rugemwa nyaboneka ntimugende mudakanze like kuri iyi video kugira ngo ibintu bikomeze kugenda biryoha, ndetse anjye nkomeza kuzanga mbaganize mbabwire ibigiye kuba byakurikiraho. Nyaboneka ufite ikibazo cyangwa igitekerezo cyawe ushobora kujya muri comment ukacyandika ukatubwira uko ubyumva, cyangwa ukabasha kuba watanga igitekerezo cyawe kugira ngo ibintu birusheho kugenda biryoha, ndetse dukomeze kugenda tuganira kuri ino filime. Dore ko ari benshi cyane muba mufite amatsiko, ndetse ari benshi cyane bagerageje kuza gufasha nkababwira ibyo bashije kuba byakurikira kuko ari benshi. Amwe mwakomeje kugenda mwibaza mvuga ati se none bigiye kuba byagenda gute? Gusanga ndakeka abenshi muba musobanukiwe, ndetse benshi amatsiko yanyu aba agerageje kugabanyuka. Nyaboneka mwibaza impamvu nababwira ibigiye kuba byakurikira byose ngo bibabwire neza akantu ku kandi, naba nkoze ikosa kuko byaba ari ukwangiza filime, kandi nawe urabizi yuko aburi uramutse abantu mukunda kureba agasobanuro ngira ngo murabizi, cyangwa abantu mukunda kureba filime yaba ari n'inyarwanda, ukaba utangiye kureba filime ukumva umuntu araje arakubwiye ati ngo bigiye kugenda gutya, ngo biragenda gutya, iyo filime nta ubumva nyine uba wumva ariko kubongamira cyane. Ariko ngiye iyo njanga nkababwira ati biraryoshye bigiye kugenda gutya, byibuze amatsiko yawe warashura impungenge ufite zigagabanyuka, ukavuga ati byibuze uko biri kose ndakeka noneho ibintu bigiye kuryoha cyane. Ese noneho bizagenda gute? Cyusa azabasha kuba yasaba imbabazi? Ese noneho Iribagiza umunsi azagira gutya agakuramo rinete akabwira Cyusa ati ibyo wakoze byose burya narakurebaga, narakubonye, mbona we wanyawe. Akeneye ko mwabonye ko Iribagiza kuva yahumuka nta muntu n'umwe yigeze abibwira, ndetse yabicecetse akabigira n'ibanga cyane yuko abenshi mwari muzi yuko umunsi Iribagiza yahumutse bizaba ari ibyishimo, ndetse Cyusa azabiserebura, Isirifi bakabiserebura, mama bakabiserebura, nyine ubona ko ari ibintu bishimiye. Gusa abonye ko Cyusa Iribagiza yabaye yagize gutya akahumuka, ndetse agahumuka akabigira ibanga rikomeye cyane ku buryo nta n'umuntu yifuza yuko yamenya, kuko yabonye ko nta muntu n'umwe ukimwitaho, ndetse yabonye ko nta keza k'uyu muryango. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Kanga ibintu bigiye kuba byaryo ko navuga ko Rugemwa nawe arebye nka mbega ko navuga ko Rugemwa nabigiye kumucanga, ko navuga ko Rugemwa agiye kubona ko ikipe ari gukina nayo imurusha imbaraga, ndetse ikipe ari gukina nayo imaje kuba yamutsinda ibitego byinshi. Ngira ngo umenye ko Kamarade Neymar amaje kwereka Rugemwa yuko icyo biyemeje, ndetse Rugemwa nagomba gukina nabo bazaza bakanamwica, kuko yamaje kubona ko kugira ahangaha iwe nta bintu bikaze, ndetse nta bintu by'imikino bafite cyane yuko Rugemwa amaje kubona ko Kamarade ndetse Neymar basigaye bafite n'imbunda. Iki ni ikintu gikomeye cyane, ndetse n'ikintu kigiye gutuma Rugemwa yongera kubatinya, ndetse na Arena akagira ubwoba. Ahangaha Rugemwa nagira gutya akabwira ati ku mugoroba Kamadi na Emile banyatatse ndetse baje bafite ibyuma bafite n'imbunda. Urahita ubona ko na Are nawe arahita yikanga, dore ko Are yarazi yuko ari ufite imbunda wenyine, yarazi ko ari we utunze imbunda wenyine, yarazi ko imbunda afite wenda azajya yikangisha Kamadi na Emile cyangwa yabona Kamadi na Emile akabasha kuba yabica. Gusa navuga ko ari ibintu by'agaciro ndetse ari ibintu byiza cyane kongera kubona Kamarade ndetse na Emile bageze aha ngaha kuryama ndetse bakabasha kuba batabara. Noneho navuga ko ibintu bigiye kuba byagenda neza ndetse kibaye kimwe ku kindi, yaba Are kibaye kimwe ku kindi kuri sorry, kibaye kimwe ku kindi kuri Emile, kuko Emile nawe asigaye afite imbunda. Noneho Are ntago azayimukangisha, arazagerageza kumukangisha imbunda na Emile ayikura avuga ati nanjye icyo wankangishaga ndagifite, cyane ko mwabonye ko Emile yari ari kwiga gukoresha imbunda ndetse yamaje no kubimenya. Urumva ko ari ibintu byiza cyane ndetse ari ibintu byo kwishimira, kuko mugiye kubona agashya ndetse mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yaryo ndetse benshi mugiye kuba mwatangira gutungurwa cyane. Nyamuneka rero mbabwira ati nanga ngiye kuba nasoreza. Mbere yuko nsoza nagira manze basaba akantu gatoya cyane, n'akantu koroheje ushobora kuba wankora ndetse kakanshimisha cyane, ndetse ushobora gukora mu isegonda rimwe mu icherisi rimwe, icherisi ku bantu bayazingira abadunzi isaha murabizi ni icherisi rimwe. Reba hasi ahantu handitse ngo subscribe, ubundi tukandaho, ubundi ibintu bikomeze kugenda neza ndetse njye nkomeza kuza nkubwira udushya ndetse mu minsi mike mbafitiye n'agashya. Nyamuneka mbafitiye agashya, niba nawe ushaka kugira ngo uzarebe agashya mbafitiye, nyaboneka nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri iyo buto ndetse subscribe, ubundi mu minsi mike nkazagutungura ndetse nkazagukorera agashya ndetse abenshi bizaza no gushimisha cyane. Nyamuneka bitazashaka gucikwa, gerageza ukande subscribe, ariko nyamuneka niyo naba ntakora ibintu byiza ariko nkagusaba nkakubwira ati ndakwingiza nkanda subscribe ntiwabikora kubera yuko mba mbigusabye ndetse mbigusabye naciye bigufi ndetse nanakubashye cyane, kuko muri abantu b'agaciro gakomeye cyane. Babwira ati ni ntanganshurije ndetse ndabakunda cyane, mbahoza ku mutima, mpora mbatekerezaho buri kimwe cyose mbonye kiri kujya mbere mba numva naza nkakibabwira. Nyamuneka nanjye mugerageze mu nkunde ndetse munyereke urukundo rwanyu, mujya muri comment muduha ibitekerezo byanyu, mukubitamo mimuje umutima kugira ngo mutwereke ko mukomeje kugenda mudukurikirana kandi mwifuza yuko ibintu byose byagenda neza. Babwira ko bakunda cyane kandi mbahoza ku mutima. Ciao ciao.